Ya bakunzi ba Gaju Comedy rero, nk'uko mubibona murabona ko ndi kurya igi. Buriya ni byiza gufata amagi mu gitondo, cyane cyane nk'iyo ufashe nk'amagi abiri, ubuzima buragenda bugahinduka bwiza. Njya nkunda kubwira abantu munkurikirana kuri Gaju Comedy ko buriya roho nziza itura mu mubiri mwiza. Umuntu rero yamara kubivuga mugatangira mukavuga ngo buriya ngo ni iby'abakire, ngo abakire ngo nibo ngo bagomba ngo kurya imboga, ngo bakarya amagi, ngo bakarya ngo capati, ngo bakarya inyama, ngo bakarya ngo kuko ngo bo ngo baba bafite amafaranga. Ariko reka nkubwire, abantu benshi ko nzi ko cyane cyane mu cyaro boroye inkoko, buriya nko mu magi 10 ugiye kugurisha ukuyeho nk'abiri ukabanza ukayarya, ubwo buzima bwawe koko ntabwo bwagenda neza. Cyangwa se nawe wafata rimwe ukarihereza umwana wawe. Ubwo se nanone nk'iyo utitaye ku buzima bwe yarangiza akarwara, iyo amaze kurwara amafaranga umuvuza angana iki? Nsigaye mbona rero hari n'abanze ngo gutanga mituweli. Yewe nshuti we, mituweli se utayitanze ko hari igihe bakwishyuza 100%, ugasanga na ka gasambu wacungiragaho nako barakajyanye. Bana yanjye we, bambe mwakubahirije gahunda za leta kuko nshuti za Gaju Comedy. Aha narabibonye, iyo mbabwiye ikintu akenshi muba muzi ngo ni ugukina comedy da. Yewe hariho umuntu uherutse kuza arambwira ngo Gaju ngo ubu ngubu ngo nagiye kwa muganga kubyara, ngo none ngo bambaze, ngo kandi nta mituweli nagiraga. Imagine nk'umuntu utwite vurema inda ikagira amezi 1, 2, 3, 4, 5, 6 utarajya gutanga mituweli kandi uzi ko utwite vurema. Ariko urumva ibyo bintu atari ibintu byo kungora koko, se mwari se kundushya, mwarangiza byakomera ngo Gaju ngo turwaneho, ngo twoherereze ngo amafaranga, mugaca mu gikari bamwe reka mukampamagara. Yes, hari abo mbikorera tu, aho mbikorera rwose, kubera ko jyewe urumva niba tuzajya mu ijuru koko, buriya mu ijuru tuzaherekezwa n'imirimo yacu twagiye dukora. Imirimo buriya niyo izagenda iherekeje umuntu, ugira ngo hari ikindi ya. Noneho rero ndagira ngo mbabwire abantu mutarakora subscribe kuri Gaju Comedy, mukomeze muyikore, ubundi twimanukire. Abandi namwe mutubahiriza gahunda za leta kuva uyu munsi mutangire muzubahirize. Hari n'abandi ngo mutajya mu nteko y'abaturage, bamwe ngo mukirirwa mu tubari, kandi ntimuzi ko mu nteko z'abaturage ariho hantu havugirwa ibintu byinshi by'ingirakamaro. Nyamuneka abantu mukurikirana Gaju Comedy, Gaju Comedy rwose mumbabarire mwebwe ntimukajye muba ibigwari. Ndabakunda cyane, mbafite ku mutima ahantu hose, mba numva nabagendana, mba numva nadarana namwe. Mwa peace ku bafana aho muri hose. Nyagasani abareba icyoroshye. Ciao.